We wakuye gake ukareka kuntera imyanda. Ako se diya, uzaza ubyukira muri phone, izuba rigutangiriyeho rinakurengereho. Urumva ibyo, ubwo buzima koko ari bwo buzima wakiriye? Ariko ubundi ubwo utangiye kumokaho, ndavuze ngo hena ukubure, ntutangire kuntera stress. Njya ntabwo nkomokaho, kazi tujye twumvikana nyine nk'abavandimwe, uri mukuru wanjye nkaba Ngo murumuna wawe. abavandimwe, ngo abavandimwe! Ahubwo niwicara ugatereka amabuno muri ziriya nzu, ukumva yuko Diane ngewe, umva, dore iya mbere nayifunze. Wamaze ko niko numva nkangisha imitungo. Njyewe imitungo yanyu, njyewe ibyo birandeba. Akwate iby'imitungo yanyu. Kumusakuriza ngo iki? Iby'imitungo yanyu birandeba. We winyifataho gutyo we nk'agakombe k'abana. Gira vuba ukubure, nurangiza ujye gukora n'ibindi bikureba. Ese da, urabona mama Ntimukakire yagiye mu guhaha. bya Nanjye ndi kubwira, wahagurutse ukajya koza biriya byombo. Indi ubyoza, indi ubyoza. Tutabeshye, ako se da, kamubaza ikibazo kimwe, uri mukuru wanjye nka murumuna wawe, ubundi ukora ibi ngibi urabona njye nakwigiraho iki? Reka Ntabwo rero wakora nkubwire. ikintu cyiza Umva twebwe nkubwire, twakureberaho. Ntuzagira ibyo unyigiraho, uzabyigire kuri nyoko wakwikanirira. Njye ntabwo nigeze Ako nkwikanira. kuki ugira amagambo mabi Ndavuze mu ngo kanwa kawe? ziba, umve hejuru, ushinguke hejuru. N'ikindi gihe kandi ntuzongere kumpagarara hejuru wifashe gutyo, nazagutera nkagutimbura hasi. Ndavuze ngo kubura ahangaha, nurangiza iyo ugiye gukora ibyo ngibyo uri kumbwira ngo nkore. Se ntabwo ubundi ibyo ngibyo kuvuga ngo nkore, we ntabwo ibyo mbubiriraho. Ako uzi ko ushobora gutuma nkubaha? Njyewe se ndi umuyaya? Bikore se, bikore niba uniyanga ahubwo reka nkubwire, niba uzi ubwenge ukabitekereza neza, ujye ugendaho gakeya, ujye ugendaho gake. Hano muri mu icumbi we. Ni wowe mfura ya mama. Mama arabyuka akajya kwihahira, arabyuka akajya kwivomera. Wowe uri iki ke? Urambwe ngo ni igifura nyoko, wowe Sha, uri ntabwo iki ubu ke? buzima Shana buzaguhira. ishati ya sowe, dore ko umubyeyi yari data. Ntabwo buzaguhira. Siba aho ngaho, biravuga kubura neza cyane, kubura neza. Jyana bera, niba ushaka amahoro jyana neza. Biravuga kandi biravuga Cyangwa wimukuze hano nasoje. Ariko ukumva uko nakumanutse, ariko ubundi bite byawe? Kandi wa mukobwa we, umva ngo utazi ikimuhatse areba iki utazi Ariko ubundi ko numva urugo mwaruteruye muri mubi, reka mbaze. Bazi iyo shipari yawe. Ariko bivuga ngo ni shipari. Bazi iyo shipari yawe. Reka, ndava guhaha ngo ndasanga abakobwa bakoze imirimo, induru zasabye nk'ibintu muba murimo ni iki? Wajya umureka kurushingaho. Reba, reba, Wajya umureka None se kurushingaho. ariko diya, reka nkubwire, ubu burere uhereza bene nyoko ni ubuhe? Jyewe narabyaye. Arimo arakubura, murimo muratongana. Ariko reka kubaza ikibazo. None se urashaka iki koko? Genda baha uburere, narabikaniye. None se ntabwo uri mukuru wabo? Kuba mukuru wabo bivuga iki? Murimo njye sanza akubwira ngo ibyombo Uburere ngo ibi- utabahaye ntabwo ari jye Diane uzabubaha. None wagiye koza ibyombo ko arimo Indi ubyoza. Wowe. Ibyo mubyibagirwa, ntabwo ndi umuyaya muri uru rugo. None Njye wowe ni umuyaya? Sindi umuyaya, sindi umucumbitsi, nta nubwo ndi umupangayi. Hanyuma we n'iki? Twebwe Ni turi iki? muri abatemberezi. Twebwe dutembera Muri kwande? abatemberezi. Aha ngaha ni Ndavuze aha ni ngo aha mureke ni umugabo wawe. Mureke Ubwo ngo rero ni wananiwe iki? kujya Ngo ni iki? gushaka Ngo ni uruviri iki? ugiye kuza mu mutwe. Umva nkubwire, Bera, Imitungo Bera, uburana. Bera, Bera. Nupfa bazayigushyingura hejuru. Kuvuga ni ibiki? Reka kuvuga byinshi, reka mvugane nawe. Kuko ni kimwe no kubaho ni ikindi. Reka mvugane nawe, yarabikommye ngo ntimuvukana, ariko mbwire de, ubu Ahubwo yanze reka kujya gushaka nkubwire. nk'abandi Ariko bakobwa, ariko yica aha ngaha, yica aha ndashaka ngaha, yica ugira ute? Wowe washatse cyangwa niyo agashaka? None se urashaka ko ari umwana wowe Umva nkubwire, wagiye? njye nta mugabo nkeneye. Ukeneye iki? Ukeneye imitungo? Njyewe nta mugabo nkeneye. Ukeneye imitungo? Ariko ubundi urambaza. Ukeneye imitungo? Urambaza iki? Ubu se so wayiruhiye, wayirimo? Umva Ayirimo? nkubwire. Ayirimo? Icyo utazi urabaza. Nyine jya ubanza Uri urebe kumva? so wayiruhiye ayirimo? Yego, yego. Ayirimo? Ayirimo? Cugusa kabi nk'ugacukuza hano iwanyu. Ngaho nyumve. Nzakwemeza. Umva diya, diya. Nimba nanjye ndagacugusa nkora n'uwo murimo. Jya utanga amahoro. Ahubwo mba mbabwire, mbahe warning yanjye. Iyihe uduha? Nta nubwo navugana. Iyihe uduha? Umva, sinavugana Iya, jya n'amasake ugenda inkoko- gake, ugenda sinavugana gake. n'inkoko Umva, Bera. amasake yagiye. Diane, jya umwihorera, ibigambo nibyo byamurenze. Ubu ngo arimo ararwanira imitungo, yananiwe kujya guhaguruka ngo ajye mu rugo iwe, Ariko yicare mu rugo nk'abandi iwanjye bakobwa. uranjyanayo, mu None rugo se ubundi iwanjye abandi kubera bakobwa ntibagiye ubundi gushaka? uranjyana mu rugo iwanjye. Wowe urarwanira umugabo wanjye ngo bigende Umva gute? nkubwire, Aha narahashatse, niwahashatse. Uzaze no ku Bera, gitsina. mwihorere. Urikumva, jye Bera, ntabwo Bera, nzashaka. umva, ceceka, wivuga amagambo menshi. Diya, hano narahashatse, ntiwahashatse, nawe Wahashatse uzajya iki? kurwanira umugabo Wahashatse wawe. iki? Nta Hano soni. ntiwahateye igikumwe, ntiwahasezeranye, Umva, ngo ngwiki, ngo ngwiki. Ahubwo uraje. Ngo ngwiki, Ese byaba ngo ngwiki. kubahuka. Umva, Ubu yakagombye umwana guterana n'aba Uyu ni bagabo. umwana, ni Wabonye icyorezo, ni data, igiki, iki ngiki. Wowe uratinya Washingiye se, urabizi ibyo twabaye? Aba bana Urabizi. tuvukana kuri we, ntabwo tubara kuri data. Yego. Wumvise neza? Ubizi ute? Ibyo Isoko. Babizi. Uko twabanye urakuzi. Ngo mbizi nte? Kuvuga ngo Ngo mbizi sinasezeranye nte? urabizi. Buretse ahubwo Urabizi. buretse Urabizi. ndaje njya kureba shangazi. Umurebe Kugira agira ngo ute? ubyemere. Agira Ahubwo ute? n'agatsiga turi. Agira Ahubwo ute? nimba utazi Agira ute? ubwenge. Utazi ubwenge Umva, wowe. ntabwo uteze kunsohoramo mu nzu. Mama yake Nta na n'undi mama, reka yicare, mugere wayisohoramo. mukore ibyo mukora. Nta n'undi wanayisohoramo. Icyo nicyo nakubwira. Ubu se leta ishobora kuzikansohora ahantu nashatse Nutayisohoka nk'aha? muzayisohokamo nta n'amaguru. Diya bizakurushya. Nutayisohoka Ayisohokamo. muzana Ntayo genda neza. ntayo Yigumemo, yigumemo, ujyane bino binyasyoko, binyampetse, ubijyane kwa se. Bijyane kwa se, wowe yigumemo. Wivugana nawe urenda untukira abana wowe, ko nakubye sinarakubyaye ntiwashanga. Ceceka, shanga nawe. Urumva, nta soni. Shanga nawe. Ubwo uribuka ko uri Yigumemo umukobwa bino wowe? bisitampetse, ubijyane Uribuka kwa ko se. uri umukobwa? Uribuka ko uri umukobwa? Gashirira amenyo, ntabwo ndishirira. Uribuka ko uri umukobwa? Umukobwa se, uyu mukobwa ni ukuvuga iki? Isoni yarazineye, amaso yaratukuye, inkobori zaraje kubera gushinga ku Ahubwo umva mubyeyi. nkubwire, Nta soni. umva nkubwire, genda uzane aya mafaranga Claude yarayakwishyuye, genda uzanire byeri nimwe. Shadi ariya tushobora kuyicana. Utayampaye. Barakubeshye. Utayampaye. Ntugombe no kunesha umutwe. Reka nigendere kubera kubura vuba, kubura vuba, kubura vuba, kubura vuba, kubura vuba. Mwihorere, uyu ni iteshamutwe, ndabizi. Mama yake na mama. Ese wakubuye ubundi? Mubwira ave mu nzira nkubura. Kubura uko ubibonye. Amaguru, uri kumva? Nakubura arantera Mbese wahagurutse ukava mu nzira? Ako wa mubyeyi Hari uwakumenya atari gusa. Umva, mwinduhiraho. Wa mwana we. Ngize Kubura vuba. ngushyizeho ukuboko, nari guhita nguhekenya. Ubwo se wanjye. Mwami Mana. Iya, reka nkubwire, ukuboko uzamanika ukubita nyoko wakubyaye, Ubundi icyo ushobora cyabese. kuzisanga ahantu habi. Dupfa si ukizi. Ntacyo dupfa hano, si Icyo dupfa iwawe. urakizi. Ikikize narakubwiye se, nari bukubyara urica intege, urumva? We ntabwo wese nari buguherukire, None nta wabo ukazamarira bagira, iki? nta wabo bagira. Wese nta wowe ubwo nicyo ubundi ko nari Ariko ubundi iwawe. ibyo uvuga nakubwiye ngo uretse nze ndaje. Kubera ko wahakuriye nawe ni iwawe. Urasetsa. Umva chérie, Ni wowe bizakurushya. usakuza. Bizakurushya. Nakubwiye ngo shirira amenyo, sindi chérie wawe. Ahubwo uragowe. Kagorwe n'inda wanjegera. Iwe akuwede.